Ibe byiza nshuti bakunzi b'ibiganiro bya Lazo TV Show ikaze mu kiganiro cyo kuri uyu munsi muri aya masaha ni bwana Eddie Katusha ndahari kugira ngo tubane n'ubone muri byinshi bitandukanye ikaze kuri mwese ikindi gikomeye kandi mbibutsa ko kugeza kuri uyu munota kugeza magingo ya situation iri bunagana nayo turaje tuyigarukeho duhita twerekeza rwindi mu bindi bice bigiye bitandukanye twerekeze na Ngungu hanga mu misozi yegereye Ngungu yamaze kubifatwa na M23 handi habere mirwano ni mu misozi ikikije n'ubundi rubaya nkuko bisanzwe nkuko ku munsi w'ejo byari byifashe yanga makuru menshi tuba twayabahaye ubwo ikaze kuri mwese ntabyo gutinda kuko dufite amakuru menshi agiye atandukanye ikaze kuri mwese mudukurikira mukundi ibiganiro byacu ikaze mu kuba diaspora bose abari mu bihugu bigiye bitandukanye abatari muri Republika na Demokarasi ya Kongo abatari mu Rwanda bari muri Kenya bari muri Uganda bari muri Tanzania bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari muri Canada bari mu Bwongereza n'abandi bagiye batandukanye rwose ikaze kuri mwese mwumve ko tubasuhuje kandi tubifuriza ibihe byiza ubwo kandi namwe mutwereke ko mudukunda mutanga ibitekerezo byanyu mugende mutwereka urukundo muri rusange ubwo ndi bwana Eddie nkuko bisanzwe mumaze kubimenyera ubwo mwese rero mba ikaze nakire mugenzi wanjye n'ubundi kuri mikoro ya kabiri cyane rwose rero twamanutse cyane hano muri studio aho tuje kubagezaho imiripuko ikomeye cyane agace ka Ngungu kugeza ubu ngubu rwose n'uduce tuhazengurutse twose twamaze kuba tayari twigarurirwa n'intari za Sarambwe ubwo rero abaturiye muri ibyo bice bose bizere ko rwose hongeye kumera neza kandi muri Minova nyuma yuko M23 rwose ihasize haje kuba haturikira igisasu wa mugabo we ndabona cyarituye ahantu ku buryo bukomeye cyane gusa turacyakurikirana tumenye ni cyabande ariko haje kuba rwose haturikira igisasu kinasenya amazu bishoboke ko ari cya M23 ari cya FARDC rwose yego birashoboka ko ari cya FARDC ariko abantu benshi batangiye nkabonye ko kano nashyizemo iryo tarapo nashyizemo abantu nikaze kubakanga ariko nibimenyetso byatangiye gushyirwa ahagaragara byatangiye kugenda bishyirwa mu majwi ko Repubulika rwose ya Kivu ishobora kuba irimo iragenda isatira kuvuka dushobora kubona Repubulika idarapo ryabaye mu minsi yashize nigeze kubona na mapu ukuntu yaba imeze none ni idarapo ryabaye ejo tuzumva n'indirimbo y'igihugu yabo ahubwo abantu batuye muri ziriya Kivu bahimba indirimbo rwose batangire bige kuzihimba ariko ubwo yego wari ugiye kuvuga ubwo abantu nyine bari hirya no hino mu bice bitandukanye bandika indirimbo izatoranywamo iyaba iy'igihugu cya Kivu kiramutse kibaye Repubulika nibyo koko mu makuru tubafitiye kuri uyu munsi rero mumenye ko tubazaniye nayo rubaya n'ubundi aho abayobozi bagiye batandukanye batangaga amabwiriza aba ni abayobozi n'ubundi bo muri 23 bavuga bati iri ni itangiriro turacyakomeje urugamba iri ni itangiriro rero kuri 23 gufata rubaya gufata Ngungu anga ni itangiriro ntacyo barakora kidasanzwe rero ubwo urumva ko ibyo bafite gukora ni byinshi cyane ubwo ku bantu bagiye baduha ibitekerezo namwe turabakengurukiye ubwo unsuriza abo bantu bwana Clovisi unsurize rwose tubaha intashyo reka rwose nze mbasuhuze kuko twiyemeje ko tuzajya dusuhuza abakunzi bacu baba bagiye batwandikira ubone ko natwe tubakunda tuba tubitayeho rwose uwa mbere yitwa Muryango Emmanuel wagize ati izo ngunzu nibazinobe izo ngunzu nibazinobe ubwo yavugaga ubwo nyine yavugaga abo ku ruhande rwa FARDC saba wazarendo n'abandi ubwo M23 nyine banobe izo ngunzu bazinobe M23 wizinobe ya koresheje mvuga ikakaye wa mugabo we ariko ubwo nyine ni kabibona bitewe n'ibyo bamukoreye n'ibyo bagenda bamukorera uriya muntu aba afite ibikomere agendana nabyo niyo mpamvu nakubwiye ati uriya mugabo nyuma yo kumurasa wo wa mayimayi abantu bishimye ubwo rero bahise babinabigaragaza undi rero yitwa Nyirakomera Agnes uyu nguyu yavuze ati naho ngo naho turashaka rwose ko mudushyira muri groupe muri groupe rwose ndaje mbabwire nimero mwongere n'abatarajyamo muwe muza kuba mujoininga undi yavuze nta zina yasizeho gusa yavuze ati muraho nitwa Nduwayo ndakurikirana cyane rwose amakuru yanyu tumusuze cyane turagukunda cyane
ubwo yitwa Nduwayo. Nduwayo ubwo rero reka tumusuze cyane. Abantu rero bifuza kujya muri groupe twabaha nimero. Yego tubaha nimero. Akamenyetso ko guteranya 57 96 5 3 3 izo nimero nizere ko mwazifashe. Twanakomeje n'ubundi twanzike rero duhere kuri imiro duko idasanzwe n'ubundi muri rubaya no mu nkengero za rubaya mu misozi irebana na rubaya ariyo duheramo habere imirwano idasanzwe cyane rwose muri ya misozi hiriwe habera ikitwa imiripuko ikomeye cyane imiripuko iyo ku rwego rwo hejuru yasize uduce tumera tumwe rwose turaye mu maboko y'intare za Sarambwe ubwo bongeye gukimbiza abo ku ruhande rwa FARDC abawazarendo abarundi bahuye n'uruva gusenya babakubise koko karahava ivombi riratomoka ndetse kuri uyu munsi na drone yaje kuba iraswa yo ku ruhande rwa FARDC iyo drone twayigarutseho uyu munsi yarashwe ariko iyo drone yasize inkuru wa muntu we ubwo ku ruhande rwa 23 baracyakomeje urugendo kugenda kuko bahise banagera aho bitazangungu muri Masisi yego zangungu bakubitiye umwanzi baje kugutwa umwanzi kabisa mugani wa mugabo babanobye babakubita icyo bitiki babarabifu ku buryo muri ngungu abantu bakomoka ngungu ubu ngo bafite akanyamuneza kuko umwanzi warumaze ijya bazengereza bamubakijije bavugisha abantu biwabo atubwira uko bimeze ivona ndaze mubaze wavuganye n'abantu ubi wanyu witegure gutaha kuko muri iyi minsi nk'icyumweru by'ibiri biri imbere hazaba nta kibazo gyari tuzamuherekeza ako murabizi ko dufite na gahunda yo kujya gufasha abantu ahubwo tuzajyana ahubwo tuyobora ubwo nabitwemerera namwe tuzababwira ubwo na mama birori nabo batuye bari batuye muri Masisi na mama birori bimukundiye n'ubundi azatubwira nawe ndatekereza ko igikorwa nk'icyo n'ubundi nta wakanga kugishyigikira kandi ndatekereza ko n'ubundi nabo baba mu bantu ba mbere bifuza cyane rwose niwe wa mbere unafite uruhare rukomeye yego ikindi gikomeye naje kuba mbona muri imisozi ya rubaya ahangaha ingabo za M23 zakubitiye umwanzi baje kuba bagira icyo baganiriza abaturage cyane rwose mutuze nubwo bimeze bitya nubwo intambara itararangira neza 100% ariko mutekane pe mutekane M23 iri mu birometero byinshi uvuye muri rubaya barabasubiza inyuma mpaka kugeza kuri uyu munota bakaba bari bakiri kubasubiza inyuma barimo barabakimbiza ku buryo noneho utu duce twa rubaya abantu bagomba gutekana abantu bafite ubwoba ko Kongo iri kuhama ihacaracara bizere ko M23 irimo rwose irakontrola kano gace rubaya bose batekanye kuko urabona ko bari kuganira banasuye no mu mirimo rwose y'ubucukuzi urabona ko bakoze n'akantu kameze ikintu kimeze nk'inama kugira bahumurize abaturage ni inama kugira ngo bahumurize abaturage ya masasu yavugiye batongera kugira ubwoba ko aya masasu ari buze kuhaba kirakira rwose yego muribuka ko n'ubundi bari bahawe amawayiza amabwiriza ko abaturage bose bagomba kwihisha mbere ko imirwano itangira ubundi imirwano igiye kuba inawe za Sarambwe ziburira abaturage kugira ngo bataza guhura n'ibibazo usibye ko n'ubundi Kongo birangira ikoresheje uburyo bwa sharing ikarasa buhumyi bisasu bimwe na bimwe bikaba byayoba bikagwa mu baturage ariko n'intambara yahabaye nawe utekerezaga ko umuntu umwe ariwe wapfa umuntu umwe abandi batanu bagakomereka turashima ko abaturage nabo bumviye umuburo wa M23 ari umusanzu w'abayobozi societe civile cyane rwose abaturage rero bakomeje kugenda rwose bagaragaza ko bashyigikiye sinare za Sarambwe dore ko umunsi ku munsi zikomeje kugenda zagura imirwano yazo zisatira uyu mujyi wa Goma kuva hano rubaya ugera mu mujyi wa Goma hari ibirometero byonyine bigera kuri 52 byonyine mwabantu mwe rero murumva ko ni igihe gito cyane kuva muri rubaya ugera sake hari ibirometero bigera kuri 30 n'ibindi murumva ko
barimo barasatira uyu mugi wa Goma. Yego barenda kuhagera kandi ndizeye ko nubundi intsinzi bashaka bazayigeraho bitewe n'ibikorwa bagenda bakora ibikorwa byiza n'abaturage ubwabo barabashyigikiye ko bahangana bakarwanura urugamba bakabasha kuba barutsinda ubwo ni nako twagiye tubona ibisasu iki gisasu ngira ngo wakigarukaho nabonye cyaturikiye rwose ahantu kibomora ahantu Ferabeto yose yinjiye cyabomoye hari aminova nkuko narimbe babwiye mu mpfunyapfunyo cyabomoye muri minova yego ubwo rero iki gisasu cya bari kuvuga ko cyangirije nimwe mu nyubako z'abaturage zari ziri kubakwa abona kwa ari amaferabeto etage igeretse ubwo rero abantu rwose aburaye mu 23 ireba kure mwabantu ahantu yari abaturage ahantu yari yahavuye ahubwo ifite urwego rw'ubutasi rukomeye cyane rwose murabona ko nyuma yuko yavuye muri Minova abantu bakibaza ngo bigenze bite Kongo ihise irimbura inzu y'umuturage ariko MV3 ngigiye kugaruka none irakubita umuntu wakoze ibingibi baraza kumurahiraho twinikaga hari n'abaturage benshi cyane nuko bagizisha bakigaturikira ku nzu itaruzura itarimo abantu n'ubundi cyari guhitana abantu benshi nyuma yuko M23 yavuye dore bitangiye kuhabera abanyekongo rero bakomeje kugenda bagaba ibitero bujiji cyangwa buhumyi batera ibyo batabona wese nk'inzu y'umuturage micombero baraza kubeshya iki no nk'inzu y'umuturage ujya kuyataka kubera iki koko mwabantu kandi umuturage ntari mu rugamba nuko baza nyine bakabica bagakora iki ariko mu byukuri M23 nidufasha igira ikikora pe itabare igomba gutabara rwose kuko abaturage bararembejwe bararembejwe ubwo ni nako uko igenda ibona ubutasi bwa FRDC bagenda bagerageza kubukora nabo niko bagenda bakomeza kwirwanaho bagira ngo barebe ko ibice n'ubundi birimo aba baturage bagerageza kubikipinga bakaba babigumana cyane rwose abaturage bo mu bice bigiye bitandukanye rero za ngungu barimo bagenda abaserebura insinza ya Muventura kuko iri joro baraye mu maboko atekanye y'intare za Sarambwe bwa Naidi ibintu bikomeje kugenda bijya mu buryo nabona ikiganiro kigiye kuryoha ikiganiro ngo kigiye kuryoha kuko bwana laza tuzaniye andi makuru mu makuru mbonye atuzaniye miriduko imiriduko idasanzwe n'ubundi yabereye muri ibi bice atubwiye ko hari abantu 30 bakomerekeye kuri uru rugamba rwa Ngungu hari abasirikare bagera kuri 15 atubwiye ngo bano basirikare ba FRDC bahafiriye n'abandi 30 bakomeretse ubwo turaza kubaha raporo y'ibyavuye muri iyi mirwano twamaze kuyihabwa cyane rwose kuko abarundi ngo bapfuye abarundi bapfuye ku bwinshi cyane n'abawazarenda ariko mayi mayi hano generali wa mayi mayi ngo bamurekuriye urunu rw'umururipuko ahangaha no mayi mayi n'ubundi baramukubita generali wa mayi mayi ngo ibyo byanyabyo yarutorotse ariko bamurashe ku buryo bukomeye n'ubu ngubu mu bitaro arimo bari kuvuga ko ashobora kuba agiye kwitaba busizo cyane rwose mayi mayi noneho biraza kugenda bitera uyo munsi mu 23 ko yakoze akazira abapolisi bigoma ko bafite akazi ku munsi mukuru w'abakozi hano mu Rwanda M23 yo ntago yegeze iruhuke yariri mu kazi gakomeye cyane M23 rero kudeshapo kuri bo kuko bamaze kwigarurira ibice n'ubundi navuga ko ari byo bikomeye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari byo bifite umwanya munini ari byo bifite nyine ahantu hanini ibitekerezo byinshi bitewe n'ubukungu bubayo ibitekerezo byinshi by'abayobozi niho biri gutekereza n'ubundi cyane rwose kubera ko aka gace ka Rubaya kakorogoshoye mu mitwe y'abayobozi bakuru ba harimo Tshisekedi yavuze ibi birombe ntabwo ngomba kubibura mukora ibyo mugomba gukora byose munsaba icyo mushaka amafaranga ndayafite intwaro narazibaguriye ariko aka gace sinongere kumva mumbwira ngo kari mu maboko ya M23 yego ngo niyongere kumva kari mu maboko ya M23 ariko ntago twiteze ko hari icyo bari buze gukora kiri buze guhindura ibyabaye kuko M23 yamaze gufata n'ubundi iki gice n'ubundi cya Rubaya imisozi yose iri kuyireba neza kandi yanasubije inyuma bidasanzwe ingabo za FRDC kugeza kuri ubu rero ntekereza ko aho bageze kongera kugaruka mu bice bari barimo biragoye nubwo bazana indege
nazo niza basubiza inyuma kuri uru rwego bagezeho babakubise babasunika nko mu birometero birenga 25 babakimbiza babirukangana cyane babamanukanye kimwe no mpamaguru ku buryo ki abasirikare ba FRDC nuri kiri kwiruka ubu ngubu arimo aragenda rwose avuga ati ashobora no kwinjira mu nzu y'umuturage akanga gusohoka akavuga ati muntabare ndapfuye yehe ko mbona bikaze ngaye nguko rero nuko byifashe nuko bimeze ariko ubwo nyine nta kundi bakomeze bashakishe barebe indi nzira bashobora kuza gukoresha nayo bayikubitirwemo ubwo ndavuga izo ngabo za FRDC barebe n'ibindi bashobora gukora bishobora kuba byari umusaruro ariko reka mbacine jya kirikare niba barakubise n'ubundi abasirikare barenga bakomeye bagiye batandukanye ba special force ba guturuka muri FRDC bakaza bakabakubita bakabasubiza ariko sinakereza ku munsi wa none muri gakuru nagakuru ka Blackwater Blackwater ko bazimiye bagiye he bagize ubwoba nago bagishaka kuza ku rugamba impamvu yabyo nabwo abasirikare kibombe cyaturikanye bagera kuri batatu ariko kuko kitari kibegereye nago babashije kugira iki nago babashije nago bakomeretse cyane nago bitabye imana ariko bahise batinya isura umwe hano kwitama yinjiyemo ikintu cy'icyuma aba bagabo nabwo ikintu gitangaje cyahabaye nuko n'ubundi abari bateye icyo gisasu sinaye mu 23 nicyo kintu cy'ambere cyabababaje baravuze ati twe abo twaje kurwanirira nibo barimo baratwataka sino kuvuga ngo abo twaje kuganira ahubwo kurwanira ahubwo ni ngo ni wazareno barababajije bati ese ni gute abantu bashoboye badashoboye no kurasisha intwaro uremera ko bafata intwaro z'igisirikare cy'igihugu ariko mugane ni ikibazo gikomeye igisirikare cy'Amerika uyu muntu bagurira inzoga nazatsinda akavugaho turi Blackwater ni abantu bakora kinyamwuga ubwo rero kubazanamo wazarendo ngo bafatanye ni ibintu biba bigayitse rwose kubona umuntu warwanye muri za Afghanistan umuntu warwanye muri za Libya umuntu warwanye mu bihugu bigiye bitandukanye ukaza kumubwira ngo afatanye na wazarendo nimbonera kure ni no kubasuzugura n'agasuzuguro gakomeye cyane menye ariyo mpamvu nabo bivumbuye ahubwo kajya kwicukurira nabamawe yagaciro nabo bakavuga ati nubunda abangaba nabo turi kurwanira ntago bazi nicyo barwanira yego nibyo navuga ngo byatumye habaho impinduka zidasanzwe ko bajyaga ku rugamba ariko ubwo nanone sinzi ko bibaho ko aba bagabo ba FRDC bashobora kongera kwisubiza ibice bafashe nabwo byakunda nabwo biragoranye ko wasubirana igice cyafashwe na Mventura akuko bafite imbaraga ziremereye cyane zo kurinda bo bafashe bakoresha imbaraga zikubye barinda izo bakoresheje bafata reka n'uburyo barwana nabyo birabigaragaza cyane rwose ikintu cy'ambere gikomeye gituma kigaragaza impinduka zidasanzwe izinare za sarambwe zifite imbaraga wa muntu we zakamejeje ubwo twerekere bunagana nkuko nabibabwiye ngira ngo ifoto nabanjeho mwayibonye ifoto yerekana ko ubuzima bw'ibunagana buba bumeze ibintu biri kuvugwa rero nibyo tugiye kugarukaho bishingiye n'ubundi kuri lidarapo bunagana abasirikare baba babunze ubumwe bari kugenda bafata ibyo kurya kugira ngo babashe kubisangiza n'abandi bagiye batandukanye mu nkambi ahangaha bari gutunganyiriza ibyo kujyana mu nkambi n'abasirikare bari ku rugamba cyane rwose bari organize mu buryo budasanzwe ubwo ni nako kandi iri darapo rero bwana Clovis ndagira ngo turigarukeho cyane umuhondo umukara mo hagati ndetse n'ubururu sinzi bisobanuye ariko iri darapo riri kunyuzwa ku mbuga nkoranyambaga byanditseho Republika di Kivu Republika ya Kivu yaje harika abantu none bano ibihumbi bisaga 200 biri mu Rwanda byahita bitaha ibiri muri Uganda bisaga 300 abarimo babirori nyine bari muri Uganda abarimo baruwise bari state abari irya no ino muri za Norvège abantu bose bahunze bahita batahuka ariko uyu munsi wa none sasa rero icyo twibaza ni kimwe birashoboka birashoboka kandi cyane wa mugabo gutes impamvu ya mbere igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ni kinini ariko mu by'ukuri nubwo ari kinini icya mbere ni umuntu umwe sibyo one Congo one people
ibyo bintu ni siroga ya 23 eh hanyuma niba ari one congo one people gute biba two congo one people ibyo bintu biba gute ariko ibyo bintu bisanzwe binabaho ko igihugu gicikamo ibice aho kugira ngo bazahure mu mirwano nibishoboka ko iyo mirwano yahagarara bakunga ubumwe arije hari giye cisekedi yabyanga cisekedi arije yabyanga abyanze ugukuraho uwo muyobozi nyine wabyanze twarabibonye za Sudani zicikamo ibice yego ariko Sudani ya ruguru ni amajyepfo intego kitaba gukuraho cisekedi hanyuma muri uko gukuraho cisekedi nibibe gucikamo ibice wa mugabo rero niba yinangiye na kabira twari tuzi ko navaho bizarangirana nawe ariko ibi bintu birimo byagiye muri ntuze navuga muri kamere y'abanyekongo ku buryo bose baza bameze nk'uruhererekane bafite inzangano igihe keretse bazabanze barandure FDLR kuri buri butaka naho FDLR kiri kuri buri butaka undi muyobozi wazana wese bazakomeza bamushyiremo ziranzangano bamushyiremo ziranzangano ariko ntekereza ko ibyo ngibyo nyine nibiba kandi bitapfa gushira ariko ntekereza ko icyakabaye cyiza Suko haba Kongo ebyiri cyangwa se ngo Republika na Demokarasi ya Kongo yongere ihindukemo ibihugu bibiri haze ingi ya Kivu Republika ya Kivu akusubundi ibi bintu babikundira iki kuki Afrika tumeze gutya Afrika tutashyira hamwe tugakora bimwe Afrika igihugu twaba turi umugabane utekanye wa muntu rero ibi bintu nubwo mwamugira ngo na Afrika ariko ibi bintu bifitwemo akaboko n'ibihugu bikomeye kubera ko Afrika ibi ifite imitungo myinshi cyane babonye nta bundi buryo bazaza gusahura imitungo kera barazaga bakadukoroneza ku ngufu bakayitwara tuna ari natwe tuyibihereye aho ubwigenge buziye mu bihugu bitandukanye baravuga ati none reka tubaceme bice iyo systeme bayitaga divide and rule mbagabanye mbayobore kubazanamo iki kintu cy'amoko rero nico gituma bahugira mu gushwana ya mahanga gasahura naho ubundi abayine gihugu baramutse bashobora guhuza ariko ikibazo hari umuntu ubyishinyo mukomeza usunika kugira bakomeze barwane nge nsi nkigiki ibi bintu byo gucikamo ibice ariko nyine nabyifuza kubera ko igihugu kubona igihugu cyari kimwe kinafite nagaye guko kiri mu bihugu binini ukumva gitangiye gucika bice nkubizi iyi Kivu yigenze nabandi hirya no hino byazatangira kuba bazatangira kubona ko bishoboka hagira akarengane kaba nko mu zindi ntara nabo bagatangira kurwana urugero nka zakatanga nazo zikavuga ati why not twebwe tutabikora ugasanga Kongo none yivuyemo ibice byinshi birashoboka ubwo reka dutegereze turebe tuzarebe nubone hirya no hino ko bagenda babivugaho ariko se mu byukuri Republika na Demokarasi ya Kongo turayitega ibiki ariko reka tuyihagahenge turebe uko bizagenda ariko nabonye umugabo y'umugabo n'ubundi Félix Antoine Tshisekedi yongeye gutanga ubundi butumwa abasaba ko babikora bwangu bakamusubiza ibice barimo uyu mugabo nyine yarahiye yakamesheje kuko bwana Edi hari ahantu hari kuruta nyinshi cyane hari amabuye y'agaciro menshi cyane kandi buriya ubukungu bwa Kongo muri iyi minsi bushingiye ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ubwo rero kwifata agace ka mbere rwindi yaragiye bisa naho batangiye guheba yaririmo amazahabu menshi ugahita none utakaza n'iyirubaya nayo irimo zakuruta n'andi mabuye y'agaciro bisa naho kwaba ari ugufeyiringa gukomeye cyane ku ruhande rwa Tshisekedi reka dutegereze turebe icyo ari buze gukora ijambo rya nyuma ari buze gusaba cyangwa kuvuga kugira ngo agire icyo atangaza ariko mu by'ukuri ntacyo mbijeje rwose nibagire ngo hari icyo mbijeje kuguhindura cyangwa se kuba M23 yahindura ibitekerezo byayo kuko ibyo itakoze ibyo Félix Antoine Tshisekedi atakoze mbere ntabwo uyu munsi wa none ari bwo ari buze kwemera kubikora ariko ikintu mbonye hano none icyo kiranyemeje ya FDLR na Tshisekedi rwose kugenda igaragaza ko iri kugenda igaragarizwa buri umwe dore nk'ubu buryo yagaragajwemo
katurebe neza cyane rwose reka nkurura gatebe ne ah iyo ne FDLR neza neza FDLR reka nkereka abakunzi bacu pe ibi nibyo nakubwiye rero wa mugabo we igihe cyose ubutegetsi bwa Kongo bukemera gufatanya n'aba bajenosideri ba FDLR nubundi ntabwo amahoro yapfa kugaruka ntabwo bapfa kumvikana abaturage bo muri za Kivu ibi birakwiye cyane ntabwo bikwiye habe na gatoyi kuko umuntu uyobora igihugu kwifata akajya gusinyana amasezerano akajya kuganira n'abantu nk'aba ngaba ntabwo nawe bwe bimuhesha ikuzo nago nawe ubwe bimuhesha ikuzo nanye niko mbitekereza nekereza ko umuyobozi w'igihugu nawe ariko ibaze kuba uvuye kuba uvuye kubonana na president nka makoro ukaza kwicisha kwitesha ikuzo uvugana n'umuntu nk'uyu nguwe w'inyeshyamba use ubwo urumva nawe ntagari seriye uyu mugabo ubuciriritse nyine nekereza ko uyu munsi wa none Emmanuel Macron nawe hari ijambo ata ari ahantu atajya ngavuga ijambo bitewe n'ibyo yagaragaje nose ubutwa Emmanuel Macron yaza mu nuze muri Congo yamara guhura na Tshisekedi agasaba guhura na ziranyeshyamba nawe ngo baganire ibiki uwo uri ku rwego rwo kujya ku biganiro na perezida w'igihugu iki ni kigaragaza ko uyu mugabo nawe ntagariseriye bwana Tshisekedi banyihanganire kuba mvuze gutyo ariko ntabwo umuntu w'umuperezida ukomeye nk'uyu ufite buri kimwe cyose ajya kuganira n'umutwe usigaranye abantu bakeya gutya ikigaragaza ko nyine we impamvu ashaka guhura n'iyi mitwe irimo irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ni ukugira ngo ababaze ngo u Rwanda gusa nta nubwo ari uko izamufasha kwirukana mu Ventura kuko bano ba FDLR nta bushobozi bafite bwo kuba bahangana n'umutwe wa mu Ventura wananiye za Sadeke ukananira za Brakota za Wagina n'abandi urumva ko ibi bintu rero ntago bikwiye ku ruhande rwa Felix Antoine Tshisekedi ibintu mbonye aha ngaha byo biransekeje pe bishoboka uyu mugabo rero ari kwiyambazwa agiye kwiyambazwa uri kurira se uyu mugabo ngo agiye kwiyambazwa ariko reka dutegereze tuze kureba icyo ariyambazwa kandi ari kurira nawe cyangwa ibi ngibi se si muri FARDC ubizi arahantu arahantu ubizi umugabo umuntu w'umugabora cya ibi bintu rwose n'ahandi mbizi niba hari ikintu cya mbere njya mura nacyo kikantungura n'abagabo ba FARDC pe abayobozi ba FARDC ni abakomediye cyane rwose kuko uburyo baba bimereye byagusetsa cyane uyu ngo niwe ugiye kuza ku rugamba bundi bushya uwo ariko ibi ni ibyo kumuga nkoranyambaga bataza kugira ngo nibyo ariko bataza kugira ngo niriya foto ya Tshisekedi ngo ni oya bira ni seriye bari bari ko biriya n'ibyo abantu bagenda bavuga ku mbuga nkoranyambaga babigereranya ibyo bavuga mu magambo cyangwa se ibyo akora mu bikorwa baba bari kugenda babishushanya rero ku rugamba ngo izi ni FARDC kambona afite ubwoba ariko nta kuntu atagira ubwoba bakubwiye ngo ugiye guhangana n'intare nta kuntu utarira wa mugabo we urabona ko yajebetse ngo yagize iki bakimubwira ko agiye guhura n'intare yahise rwose ubona ahinduye isura nibyo koko uyu munsi nyabona ni umunsi w'abakozi tugomba kuwishimira niyo mpamvu muri kumva ikiganiro ari n'abadushimire n'abantu bawutwifurije rwose dushimire n'abantu twizere ko wabaguye neza abanyeshuri baruhutse abanyeshuri bageze ahubwo tuba tugomba gucishamo tukanaseka burya ngo byongera iminsi yo kubaho ubwo rero urumva ko n'abantu batwumva rwose bagomba gucishamo bakamwenyura nubwo waba ufite ibibazo rega ntukemere guheranwa n'ibibazo cya mbere umwanzi wawe yifuza kukubona ubabaye yifuza kukubona wishimye kumusubiza cyangwa ubundi baravuga ngo nukugira iki nugusekera umwanzi wawe hanyuma rero na 23 iri kubakubita yarangiza ikabaseburira impano cyane rwose muri ibi bice bya ngungu iri kubakomagura yarangiza ikanakoresha inama hahandi aho ibitegeye ku buryo agahinda kabica bakarya bahagarara mu misozi bakabereka bari guseka bakabwa ati murebe bakabereka bati ese izi ntwaro si izanyu cyangwa ni izanyu
bakabereka mu birindiro byabonaga na mastoke ariyo bakabereka rubaya bakababwa amastoke yarubonaga yaruzuye yababuze naho bashyiraka bira bintu birye uyo mugabo Tshisekedi kuko izi ni intwaro zose uyu mugabo aba yaguze zikigera ku rugamba bagahita bazicakira uno kuri uyu munsi rero bacakiye ibindi bitwaro byinshi wa mugabo we ngo ibisaga 52 babicakiye ariko cyane cyane zo mu bwoko bwe abw'intwaro ntoya yego urumva ko rero ni ibintu bikomeye cyane abgana kuruvisi reka duse nabahinira hano tugende tugegererazo kuri raporo bamuhaye adusobanure kugira ngo tuze ku kuzigarukaho mu kindi kiganiro urabizi ko umunsi ku munsi tugegurira ikiganiro kiri special special ni ngo baradukunda cyane ariko barabimbe ku muntu utacyumva mu minota yose barambwe ngo nabo ngo niyo mpamvu ngo badukurikirana gatanu kuri gatanu iki kiganiro kiba kiri special kuko duhurizamo ibintu bigiye bitandukanye cyabgana mupendo uri ku rugamba hanyuma tukagenda tureba iby'ukuri byagiye bivugwa no mu bindi bitangazamakuru tukabibazana kandi n'ahandi wabona abantu abameze nk'atwe bagenda babakusanyirije ibyo bintu byose muri ayo masaha bakabizana twe abantu bataraza muri groupe ariko basigaje budasanzwe abatazaza muri groupe so ibaze ahantu zasarambwe zicelebra aho uri kutwumva uri kutwumva wigeze ubona intere zasarambwe zicelebra bagombye kuko utari muri groupe abantu basaga nako nabavandimwe basaga 170 na bamaze ku joining groupe uraburiki ubuse wabuburikira ahantu uzagira abavandimwe bangana gutya ariko nanone twibutsa abantu mushyiramo link oya tubabwira iki kintu mushyiramo link uyoweje abantu icyambere cyo ayo makuru bari kuguha ntago yizewe ni handi umuntu atubaza ati ese bira bintu bishatse kuvuga ibaze kwifata ugashyiramo link ibisheje iyo umuntu wavuze ko makenga yapfuye ntago tubishaka rero ubwo mubyirinde amakuru yizewe turayabaha nayo mushaka ko tubaha mukadutuma cyane rwose nimba hari ikintu rwose wifuza kutubaza mujye mutubaza muce mu gikari mutubaze hari abajya batwandikira kuri inbox bakatubaza kandi tukabasobanurira n'igikorwa cyo gufasha kiracyakomeje ubwo ushaka kugisobanukirwa muri group no gufasha abandi gusa nawe twamufasha ariko ushaka gusobanukirwa ni muri group ngaruko rero mukomeze kugira ibe byiza umunsi w'abakozi mwiza mwese muhaye murongo.